Mwana nyine. Cyane byiza pe, ndishimye. Ntabwo nari nzi ko ufite umwana. Ndamufite pe. Ngo barabimbwiye ngira ngo none disi. Ni ukuri. Nta kibazo. Muwe reka nkubwire, ntabwo ngiye guhemukira ubusa. Ayo mafaranga ni ay'umuvumo. Winuka ngo ndi ikigoryi. None se nimba mbyanze yafate? Nta nubwo wafata ngo ugende uguremo umwana wawe imyenda. Ariko Mana y'isi n'ijuru izo mpuhwe. Numva nahora ntanga amashimwe. Cyane kuri byo rwose. Gusa wakagwiye kuyatanga pe. Abantu bantesheje umutwe, bamvuga urugambo. Umugabo yarantesheje umutwe. Ukize noneho. Urabyibuka ariko? Ndabizi. Sha byinshi Gusa nari kugezaga. kugezaga neza, ntabwo nari nzi yuko wabyara rwose Mana, n'igihe cyose wari umaze. Numva nahora ntanga amashimwe. Cyane kuri byo rwose. Gusa wakagwiye kuyatanga pe. Abantu bantesheje umutwe, bamvuga urugambo. Umugabo yarantesheje umutwe. Ukize noneho. Urabyibuka ariko? Ndabizi. Sha byinshi Gusa nari kugezaga. kugezaga neza, ntabwo nari nzi yuko wabyara rwose Mana, n'igihe cyose wari umaze. Sha nyine Imana yarabikoze, gusa nuko mfite ikigeragezo kiri mu buzima gusa, nta kindi. Ariko ubundi rwose Imana ntacyo itari Ibyo yakoze. By'ibigeragezo byo ntabwo byabura nyine kuri iyi si turiho. Gusa nyine niyo uhuye nabyo ugerageza kubyirengagiza byabura. Sha, byose birashoboka. Kuba yarampaye urubyaro n'ibindi zabikora. Ni igitangaza, ni igitangaza, kuko nahawe agakiza ku buntu. Ni igitangaza, ni igitangaza, jye munyabyaha nahawe agakiza. Ngo mu magana menshi y'abanyabyaha yanoranyije mu ngumbi inshuti ye, narabohowe ndamuririmbira, ishimwe ishimire umukiza wanjye. Njya guhora ku ngoma, uri Imana ikomeye kandi uri Imana igira neza. Ni ukuri Mwami, ndagushimiye ko wabanye nanjye igihe cyose gitambutse. Njya guhora ku ngoma, wabaye Imana, waranyiyeretse, warakoze, ndabibona, uravuga ndabibona Mwami. Ni ukuri maje kugushimira. Ni ukuri muri kano kanya ni imbere yawe, nongeye kugutabaza nk'Imana ikomeye, nongeye kuguhamagara ngo ukomeze umanuke ubane nanjye. Ni ukuri komeza kunyongerera imbaraga, komeza ni ukuri kumpozaho ikara ryaka ku muriro, kugira ngo mbashe gukomeza kugukora no gushikama mu nzira yawe. Data, ni ukuri manuka nk'Imana ikomeye, manuka ukomeze kumba hafi, kuko urabona ko ndi jyenyine Mwami. Nubwo turi kumwe ariko urabona ko hari abo tutari kumwe. Ni ukuri Mwami, komeza unyihanganishe, komeza ungirire neza nyaguhora ku ngoma, kandi ukomeze kuba hafi umbere inshuti itamva, kuko wowe uri inshuti iruta izindi zose Mwami, kuko inshuti zose zo mu isi zo zikuvaho, ariko we ntabwo ujya uva ku muntu. Data, aribyo ndabigushimiye. Ni ukuri rero Mwami, komeza ungirire neza, ukomeze umbe hafi, ukomeze kumpa amavuta yawe, kandi nyaguhora ku ngoma n'ubundi nzajya nkomeza guhimbaza kandi mvuga izina ryawe. Madiyani, warakoze kwiringira Nyagasani. Ngira ngo urabibona ibyo uri kugukorera muri iyi minsi. Warakoze Mana Nyagasani, ni ukuri. Ariko Nyagasani, mfite ikindi kibazo. Imiryango yose yashyizeho kandi nawe urabizi, ntabwo bemera kuri Imana. Nubwo mvugana nawe uri Imana, ariko ntabwo benshi babyemera. Bampinduye umurozi, bampinduye igicibwa, bavuga ko uri umudayimoni, bavuga ko mu nzu zabo nashyizemo abazimu. Mwami rero, icyo ni ikigeragezo mfite kandi kingoye. Amadiyani, humura. Abo bantu babibona ukuntu ko batariringira Nyagasani, ariko igihe cyabo kizagera kandi nabo bahinduka. Madiyane, ahubwo ufite urugamba ruri imbere, komeza ushikame, kuko hari benshi bakigushidikanyaho. Ari no mu bintu bitaza, ariko ukomeza ugume mu mwuka wa Nyagasani ko wawutangiye bizakemuka. Ubuse papa Cyusa koko urwo rugamba rushingiyeho? Reba nk'ejo bundi yateye maraza asa ntavuganye nawe, ntabizi buriya yari afite gahunda imuzanye. Ibyanjye na Diane byararangiye, sinzi ko hari aho nzongera no guhurira na Diane. Ubwo urwo rugamba si urwa papa Cyusa se? Ariko Mana urakoze, ndagushimiye ko uhora umburira kandi ijambo ryawe rikaba imbuzi kuri jyewe. Ariko nzagomba gusenga byose Imana izabikora, pfa kuba mbizi Imana yabimbwiyeho, nanjye nzabyitwaramo neza. Nzi ko urwo rugamba ruzarangira kuko izindi zose zirimo zigenda zirangira. Ko niba warakaye shaho mfite ikibazo no nkubwira ikibazo giteye gutya. Umuntu mukuru nawe ngira inama. Uyu mumama kugira ngo urabyumva kenshi dutongana. Nabumvisha mutongana nyine, niyo mpamvu nari nje kukubaza ikibazo ufite. Rero ukuntu bimeze, naje kugira ikibazo nyine. Narabyaye. Ubu uyu mwana afite n'uwanjye. Wowe se? Njyewe. Wowe umwana afite n'uwawe? N'uwanjye. Umukuye se ko nzi ko ari uwe? Uriya amaze igihe kinini atabyara, yagize gutya Imana imuha urubyaro, none uruzanye barabara ngo umwana n'uwawe, n'uwawe se gute? Sobanura ukuntu umwana n'uwawe. Uriya mwana n'uwanjye ni nanjye wamubyaye. Ubwo yaje nawe umwana n'uwanjye yaje mu rugo naragize ikibazo, nari mfite uburwayi narwaye. Umwana mama aramumuhereza ngo agiye kumwita kwa muryango wanjye. Arangije amujyana gutyo. Ndangije nkize ndagenda iwe gusura umwana. Arangije arambwira ati nta kibazo icara aha ngaha nzajya naguhemba amafaranga nta kibazo. Uhinduka umukozi mbese. Nta kibazo nari nanabyishimiye kuko n'ubundi ntaho kuba nari mfite. Arangije atangira kujya ambwira ngo ntukavuge ko umwana ari uwawe gutyo na gutyo, gusa ndamwumvira kuko hari ibintu yajyaga ambwira nanjye nkumva nibyo. Ariko ubu tuvugana nagize ikibazo cy'ukuntu nakura umwana wanjye aha ngaha. Komero n'icupa. Uriya mwana ni uwawe uvugishije ukuri, njye ntabwo ndi kubyumva neza. Njye ndashaka ngira inama uyu mwana mbigenze wamfashije nkamwiba nkagenda nashaka n'ibintu byanjye nkabisiga aha ngaha. Reka nkubwize ukuri, niba koko ibintu mbwiye ari byo, uriya mwana ari uwawe, uretse ndaza kugushakira ukuntu twabigenzamo. Tubikora aha ngaha, si byo? Ni ibintu byo gupangwa bikabanza bikigwaho, ntabwo bagenda uvuga ngo twafunga twa mwana. Reka tubanze tubyigeho turebe nyine ukuntu twazabigenza. Gusa ubona n'uriya mwana tudasa wowe cyane. Urabizi njye ntabwo nigeze nitegereza ngo ndebe nimba umwana usa nk'umuntu abyaye umwana, nubwo asa no kwa mama waho cyangwa se agasa no kwa nyina. Ahubwo se wowe muziranye kuva kera? Uriya ni inshuti yanjye, tuziranye kuva kera cyane. Gusa urantunguye, ntabwo niyumvishaga ko uriya mwana waba atari uwawe. Uriya mwana ni uwanjye, gusa wumve ngo byambereye ihurizo ry'ukuntu mfata nkamuvana kandi mbe ko n'umugabo arabizi ko umwana ari uwe, yarambwiye ngo yatangiye kumwandikishaho imitungo. Reka nahereye kare ndumva mu cyumba mubura nzi byose ni ibiki kumbe hakurya buriya hari ibintu umuntu akurura kumva ntabwo ari kubizana neza. Ntabwo ndi kwiyumvisha ukuntu uriya mwana yaba ari uwawe. Ese ubundi Diya we bamutwaye wasinziriye? Mama nyine yamuhaye asika agiye kumwita. Ubwo rero nanjye ntabwo nari nzi ikijya mbere. Ambwira gutyo ngo njye mvuga ko umwana atari uwanjye, njye mvuga nyine ko ari uwiwe, ntabwo nari nzi icyo agambiriye. Naho yarangije kubwira umugabo we ko yabyaye. Ubu tuvugana umwana wanjye ntanyanditseho, sinzi iyo biva n'iyo bijya, wumve ko nanjye ndi mu icuraburindi. Diya ariko ntugire ikibazo ndagufasha, sibyo? Sha urakoze, ndabigerageza ndagufasha, sibyo? Ntabwo nari ko bimeze gutyo, kuba amenye ko bimeze gutyo. Ndaje nyine tubijyemo, ariko ubwo nyine nawe uzashyira uruhare. Oya ntugire ikibazo pe. Gusaba bibaye ari byo koko yaba yaraguhemukiye cyane. Siniyumvisha ukuntu umuntu afata umwana utari uwe akajya amukora biriya nabonye amukora, amagambo yose numvisha ambwira, sinzi. Ndaza kugufasha ntugire ikibazo. Sha ni ukuri urakoze pe, Imana iguhe wenda nagira Imana ukamfasha Ntabwo kanseri uzi ko ari ikintu ushaka kukubwira. Uzi uriya mukobwa? Diane. Urabizi ko nyine nabumvishe cyagiye muri gutongana. Igihe nakubwiraga ngo njya hariya. Ngo njye kumva nyine, njye kureba ko hatari umuntu winjira ahantu nyine ngo ababone ko muri gutongana. Nagiye ngeze hariya hanze arampamagara ati ntiramubwire, ndagenda simpageze. Uzi nkurambwiye arambwiye ngo uyu mwana ntabwo ari uwawe. Izina rya Yesu. Ako kirasi ikigeragezo. Kuri dandamashe se ntuwawe gute mu buhe buryo? Ese yageze hano gute niba ari uwawe? Umva arazimbwiye inkuba zirankubita. Ndiba si uyu mwana bite? Ndiba se ko umwana wabwiye ko ari uwawe kandi ko umaze n'igihe utabyara. Umwana ahindutse uwe gute? Njyewe iyo umuntu ambwiye iyo nkuru ya Diane mba numva umutwe wanjye ugiye gutakara. Ese ubundi mupfa ibiki? Kugira ngo Diane Diane namukuye kure, Diane namukoreye byinshi, Diane umva njye sinzi ikintu nakora kugira ngo Diane anyurwe. Diane ahera he amarabika ku mwana ngo ari uwe? Ubuse njyewe najya kwifuza umwana w'umuntu? Si rero ukuri yambwiye ngo umwana ntabwo ari uwawe, ahubwo nanjye ndatangara ndumirwa. Ndabaza umwana ko wambwiye ko ari uwawe kandi nzi ko utambeshya rwose turi inshuti kuva na kera. Reka buriya Diane sinzi ikintu ngomba kumukorera. Reka nze sinzi pe. Guma sheri gumaho. Yes, umva njyewe Diane arimo arantera icyo ni iki, sibyo? Mbere y'uko nkwereka urupapuro reka mbanze ngusobanurire wumve. Mbwira numve. Diane yahuye n'ibibazo ndamwiyegereza, hanyuma mu kumwiyegereza ariko atarahura n'ubusazi yigeze gusaraho. Ndabyibutse kuko yarasaze. Byigeze kumubaho. Ariko hagati aho hari udufaranga yari afite kuri konti, ibyo bintu bimubaho tukiriho ataratuvura. Ubwo mu gihe cyo kumugeza ahangaha yaraje mbona nanjye ntibiri kugenda neza, n'amafaranga nari mfite amwe namwe nayo narayamumariyeho, birangira nyamugujije. Arangije arayampa nk'umuntu twabanaga. Amaze kuyampa akajya nyine yanyishyuza akabibona uko bimeze mu rugo, ariko nza kumubwira ko nzayamuha umugabo naza kubera ko nanjye nta kazi nari mfite. Ubwo tuza kwandikirana. Soma izi nyandiko zanjye nawe umukobwa arimo aransebya aranteza abantu ngo nintamuha amafaranga yiwe azantwara umwana mushimute. Ubwo nicyo kiri gutuma avuga ayo magambo ngo umwana si uwanjye. 220,000 byose nibyo ntabwo ntayo yangurije, nibyo biri gutuma avuza induru bagomba ashimuta umwana wanjye. Ariko kanseri uzi ko bari abantu bose ari abasazi. Urareba uriya mugore ni musaza wanjye Tonzi, ni umusazi nawe. Sha nyine rwose Diane ngira ngo wenda iki ngiki cyo urakibonye. Icyo nakibonye rwose. Ubu ntabwo muba mubyibonera koko. Hari ukuntu ureba nyine ibintu kumugana ukabona rwose ni ukuri utarareba unavuga ngo uradisturbinga. Gusa njye ukumva numiwe. Agahinda yari afite. Agahinda bari abantu ni abagome mu buryo udashobora kumva. Noneho reba ibi byose twagiye dukorerana, urumva nkavuga ngo mugire neza, icyakubwira ukuntu ameze ku mugabo wanjye. Araza akatuvangamo ibintu bimeze nk'umunyu n'urusenda, amagambo aryohereye amwe n'amwe kuri uzira ari kugira n'amahirwe ukumva atari yanakubwira za nyabingi ngo zigucurakura hejuru. Nta kintu batari kumva. Ubwo turabivuga urabizi uzi uriya mugore musaza wanjye yazanye nyine uriya nakubwiye ngo ni mama we. Umva afite ibirozi bimwe by'ikuzimu hose yarabizamuye. Ubwo uzi musaza wanjye yagize gutya araje ashaje kundeba ahari niba yarankumbuye ntumbaze. Akigera mu nzu ibintu biramufata yikubita hasi. Yesu we. Arahwera uzi kugira ngo akire ni Imana yahabaye, ubundi yaramwitanye none ubu uravuga ugira gutya umugabo he buragusenga hano nimba ubishoboye. Senga si ubwo umuntu yakora iki? Umva ntako ntagize. Ndi kukubwira ngo umugore Nyina afite amadayimoni arenda kuzatwica twebwe umuryango wacu. Nanjye rero barangijije reka nkubwire sibyo ubanza ari Imana yakunzaniye niba wumva bimeze gutyo kuri musaza wawe kandi bari abantu niba bibashobora kumuhitana niba binyene ngira ngo nose ejo bundi ntiyarapfuye si Imana yahabaye.